cheetah. Magic. Love wins. Hey. Rekangu ikaze nkwifurize kumererwa neza ubana natwe ikaze cyane ikaze kuri cheetah magic. Nizere ko uguwe neza nizere ko uri mu bihe byiza. Wowe ubana natwe abadukurikira muri mu Rwanda abadukurikira muri hanze y'u Rwanda muguwe gute mumerewe mute ikaze mu kiganiro cyacu ikaze mu kiganiro cyacu rwose mugiye kugira ibihe byiza ozi now you may kiss the bride may I kiss the bride I am here to go to my house. Koga witonda cyane ucisha make mbese kaze mu kiganiro mu mporeze Adeline merci cyita uri mu bihe byiza cyane rwose none ubu ngubu zarashize aya zishize byabaye ndacyadufite duki asa neza kabisa merci beaucoup uyu musore kabisa yarahiriwe pe nawe mu mwerekane wenyine twe tumwita Ozil ikaze mu kiganiro Ozil. Asante sana kabisa. Uri mu bihe byiza? Sabira ni byiza. Ari kumwe n'umukobwa nk'uyu nguyu se. Ukaba bimeze kuriya bimeze ngo ikibazo cyaba ari iki? Nta kibazo wagira uri kumwe n'uyu mwana. Gukundana n'uyu mukobwa bingana ni iki? Bingana no ku bingana no kuri gatubuki. Aryoshye nk'iki? Neze kare ngire kubaza dorere kubivuga. Kiza hafi kugira ngo twumve icyurenza. Hage ikintu kiryoha cyane ni igikira. Nyine uko umvisa ryoshye. Ukundana nawe. Ryoshye nk'ubuki. Se kagiye kubeshya abanyarwanda. Abyazi ntabwo bise kuryoshye. Usko n'abantu bari kukureba hariya babona kuryoshye. Shit uyu mubone ubona ataryoshye. Ese gutera isoni umukobwa w'irusize. Arakoze. Ryoha ryoya. Ntabwo ari ubwa mbere tumwakiriye Adeline mwamubonye ubwa mbere twaganiriye nawe rwose ubona yo nibwo bwa mbere yarakoze ikiganiro abanga twakiriye n'abakina amafilime bafite filime bari gukina bakundana kandi rwose Ozili noneho byo bimurimo bya nyabyo bitari bya bindi by'ubushize duherukana muri 2021 siko utari gukura muri nete ngo bakurebe neza none ese tubwite ibariza Adeline uyu mutipe mukundana ubundi ni umumetisi Nimeze gute? Nanjye mbona vanze. Wazama mbona meze nk'umumetisi. Mubise kuri bya shaka ko harimo umuntu. Wazama sister wawe nka muterinda igisubizo kazakibwira. Bayitera. Aha, wambwira nzayitera wewe kizaba muze dusha. Nta kibazo tuzana. Niho tuzabimenya. Ntabwo yabyanga. Ntabwo yabyanga ntabwo yabyanga. Ntabwo kureba mu maso. Mu maso. Abafite isoni ari kuza kwihisha mu banyarwanda so ugire ko isoni nta soni ntazo ndashaka gusuhuza abantu bari kukureba ubibwire birambuye okay ndabashuje cyane kuri cheetah magic ni umusore wanyu Ozil umunsi mu mafilime y'i Kigali menshi cyane agiye atandukanye ababonye impanga mwarambonye isi dutuye urugo rwanjye hari ya indi yacu yitwa gute icyizere series icyizere series ni gute bibagirwa filime yawe menyeshe nyiramwana none uyi n'umwihariko kuko turi couple ariko njyewe ntekereza ko mushobora kuba muvukana we yego utazakora amaha cyangwa byararangiye uzi wanyu ni wacu se kanibuke neza ni igikongo romani sa nyamagabe kure yego oya nyamagabe tunyura tugiye rusizi gato biroroshye kuva nyamagabe ugiye rusizi se buri ya se sa ababyeyi bawe bose n'abanyarwanda nta gisekuru ufite mu Buhinde mu Rwanda man made in Rwanda wa ngiye nkurikije kuna maso yanya meza wagira ngo mufitanye isano sinzi yari yo tu nge nawe ziri se dufite amaso amwe tureba gute abantu bari kutureba baraza kutubwira niyo murabona abantu bimeze bakomeze bikundanire hanashye cyangwa babibaretse
Nibatubwire. Tubikomeze cyangwa ni asanga asanga basaza. Turakibona muri comment. Yeah. Ozi niye commentere watera kuri uyu mukobwa abantu bari kumureba. Hmm? Umuzi gute ubundi. Niki cyatumye umukunda? Umukobwa witurije ho umwana mwiza. Hmm. Inyuma n'imbere ni sawa. Hose warahasuzumye se akakanya? Bite oya uhasuzuma bitewe n'ukuntu ubanye n'umuntu mumenanye urumva ntabwo wahita ubibona ako kanya ako bitewe n'ubushuti dufitanye ntari birijiwe n'umwana mwiza imbere n'inyuma none oya abantu bari kuvuga ngo n'inyuma inyuma ubu se cita narenza iki arabivuze nyine nakunda ariko aritonda ureba umutima w'umuntu nubwo utafotoramo ariko ibirimo kenshi bisesekara inyuma ni umwana mwiza turahuza cyane none se mumaranye igihe kingana gute tumaranye nk'amezi agera muri arindwi dukorana dukorana mu kanya aravuga ibindi dukorana ubundi ko ndi kubivuga nkabona urasetse ubundi byaba bitwaye iki ko njye doreka n'umbwira yo kuri singo nta nicyo byaba bitwaye se muziri ni umusore mwiza sinzi ngo niba yanyemera mu buzima busanzwe umuntu wamuhusha weho nakwemera shu ezo uzi kuri kumujya kure ushobora kubutinya abakobwa ngenda nterure kugira ngo ubone kari hafi yanjye ari kwicara gutya twicare gutya gutya uziri akaba yagufashe yakwiyegereje ariko kuvuga kureba kigira isoni waza nkubita semana hawo nta muntu twababaza reka ntawe dukabye ntawe oke hari wisanzure pe ariko ntukabye wisanzure ariko ntukabye nyine bya bindi nawe uzi mukorera inyuma ya kamera ntubikorere hano ibihese kizere se nabo uzi ko wamuhaye ikizere ntacyo wamuhaye ndakibutsa yarakimpaye koko kizere yarakimpaye uzi narakiguhaye mwana agiye kubihakana kandi mumporeze Adeline murabyibuka twaganiye nawe afite abasubscribers ni magana ngahe harya hari nk'igihumbi magana inani none ubu ndabashimiye abantu bose bakoze subscribe ahubwo bigenda neza mfite ikibazo gihari views ni nyinshi kurusha aba subscribers abantu barareba ntibakore subscribe umuntu aba ex bawe niyo mpamvu se aba ex mwambabari aba ex ni mwambabari basi urebye ukanakora subscribe nibyo sawa mbona views nyinshi ariko subscribe mwarifashe pe mumbabarire mumbemo ndabyuka dukorana ikiganiro Adeline yaduhaye inkuru atubwira uburyo gukina muri isi dutuye byamuhaye motivation kubera abo akinana nabo ndetse na ba nyiri filime bahavuna Freri by'umwihariko kubera ko gukinana nabo gukorana nabo byakuretse ko bishoboka ko wakora filime ariyo mpamvu wakoze Icyizere series ari nayo ukundana n'umuntu uyu musore Icyizere igeze he ni filime imeze gute kugira ngo tubwire abantu bari kutureba Icyizere tugeze kuri episode ya gatanu ariko ejo barabona gatandatu sinzi niba iki kiganiro ejo bazaba bakibonye yego tugeze kuri gatandatu filimi iraryoshye cyane ahubwo umuntu utarakora subscribe yaratanzwe dore uyu mutipe muri ino minsi meze nk'aho ndi muri ka deception yaranyanze baraduteranyije none se duhe inkuru yose byagenze gute mufate ku rutugu ntarebe kugira ngo atubwire iyi nkuru uyu musore uyu musore rero mukizere ahubwo yifitiye intinyi kabisa hase wabaye iki nta ntinyi ntayo uvuga nk'uyu ukamwegera kuko umwitira uyu musore rero muri filime mureke mbasetse yumva amabwire baraduteranyije baramubeshya duhe inkuru yose byagenze gute mwakundanye gute byagenze gute kugera aho bigeze uyu munsi nyine twakundanye ari pase bamaye uyu musore ari muri Belgique ahubwo ku bafana yaraje nijoro aje ngo dukore ikiganiro aba muri Belgique ni umusore nyine inshuti yanjye yambayemo pase turakundana aza atanga kenshi cyane mufite n'imodoka ngendamo yanguriye
Nani ariko bigeze hagati hari inshuti zanjye nyine zi ari inshuti yanjye mfite itarabyishimiye. Chonga nasohotse na boss mfata amafoto. Iza guhiga nimero yuyu iramusendingira kugira ngo umwereke ko ndi kirara mfite ibishuga dadi ibintu nk'ibyo. None uyu nawe abibonye nkaho yakaje ngambaze bimeze biti ibi bintu nibyo cyangwa sibyo arahubuka itamo kunkatira ramburuka. Ubu rero maze iminsi ndi mu gahinda yaranyanze ariko noneho muri gatandatu ari gusaba imbabazi andari no gupfukama. Abantu baze kureba gatandatu. Yego, baze kureba gatandatu rwose na karindwi gutyo turazibamena mu byakomeye. Ni wowe ugiye kunsimbura ugiye kudeprima. Ndakubiza icyuya. Ndazimenamo. Kuzimenamo. Inyese. Filime zose usuze ngo muraza kuzitumenamo. Araza kuzimenamo. Zibasuka. Kuzimenamo. Kuzimenamo. Kinyarwanda ni danje. Eh, turaza kuzimenamo. Filime se? Eh, turazibasunikira. Yeah. Nikozi, story yawe na ubwo nyine ni umporesi. Niyo munini yo muri filime nubonye. Higeze kubaho mu buzima busanzwe, ugakundana n'umukobwa muri nyine a distance. Ari kure yawe. Ntago birambaho ahubwo haramo tuzi byabayeho. Bizi bade urukundo rwa de super nuruze. Umuntu yituriye hakuriye ndatuyanga. Kandi urabizi iyo kunaye no mu diaspora afite ubufasha kumenamo ibyo biceri iki byose nibyo byambayeho rero n'uyu mukobwa dukundana nibereye Belgique mba ndamwakije muhindura ubuzima mu gihe bagenzi be babana babibonye bagira ishyari bamunteranyaho haba harahiye rero mba ntago byakomeje none se hagati yanyu n'indi histori yabayeho adari ntumbeye hoya ubushize ari umuntu wambwiye ko ngo wambeye nakubeshye ngewe umuntu nakubeshye iki nakubeshye iki Chitari kubabeshye. Ngambwiza ndago wabeshye kuri rya ngingo. Ntago njye mbeshye. Eh okay. Nuko ntago njye mbeshye. No tubwiza kuri iriya story, iriya filme so yandika. Ndayandika. Nuko uvuga filme ntahani huriye n'ubuzima bw'umuntu bwite. Filme ni message ni inyigisho. Aka kanya nubwo bitaba byarambaye ho harundi byabayeho. Cyangwa se mu kimwe ugasanga nange bendabisha no kumbaho, sibyo? Se n'utuzi ko abantu bari hano mu Rwanda bakundana nabo hanze. Ariko numukundana rero wenda nk'inshuti zawe uko zibona mu meranye uko mubanye burya kwitaho ariko bo ntibabyishimire wenda niba nta naba boyfriend bagira ugasanga bagiye gushaka ibintu byo kubateranya tinyamarura mukoga arakubeshya kandi wenda siko bimeze mu kinyarwanda bajya bavuga nyine ngo umugano ugana kariho ibintu dukina bibaho mu buzima busanzwe bishobora kuba bitarabaye kuri wuziri cyangwa ntibimbeho bikaba ku wundi mugenzi wacu kigera iriya bibonye akaribona ya filime aravuga ati ah bino bintu biri mwinyigisha cyangwa wowe uyireba we musore basore bari hanze mu nyihanganire uko simvuze ko bose bafata ibyemezo bahubutse ariko nyine bagiye bagira attention ku makuru babwa ku bakopine babo iki bagomba kwitwarareka n'abakobwa kandi nabo bakagira amakenga ku nshuti bagendana kuko inshuti tugira mu buzima busanzwe kenshi nizo ziduhemukira hari ubwo ubuzizeye uzi ngo ni abanyamabanga bawe si cyangwa ntabwo bakugira n'abari ko badashimishijwe n'ubuzima urimo ibikubaho uko umeze ntabwo bose ariko batwishimira rero harimo mesaje none se mu mporeze wari wakundana n'umusore akagutekera umutwe w'umudiaspora cyangwa n'undi wari wese akantekera umutwe mu buhe buryo akakubeshya urukundo byaye ndi nyine umutipe abeshya urukundo umukobwa kumbe abibabwira muri nka batatu uwo mu diaspora cyangwa no mu gihugu uwo mu gihugu buriya rero muri rusange biragoye ko umusore ajya atereta umukobwa umwe ushobora kutabimenya ariko akenshi abatipe usanga yibitsa nk'abakobwa nka batanu mwese akibigaho areba imyitwarire ye uwo guyiwe igushijeho nyine akaba ari we bakomezanya guyiwe musore nyine amahitamo ye uko uwamwerekeje kandi akavuga ati ndashaka umukobwa umeze gutya umukobwa witwara gutya usa gutya umeze gutya muri batanu rero bose ari ukuntu ashobora kwitegerezamo akavuga ati yarabyujuje uriya ntabyujuje kandi mwese aracyari kubatereta kujya kubona ukabona muri ba batanu afashemo umwe w'abandi bane bose abateye imigeri nibyo nayo nkubaje niba byari byakubaho usanga umutipe wumva akugera imbere n'amarira akenda gutaka abikora no ku wundi mukobwa urase byambaye wese ko nabyibuka gusa narakundanye narakundanye ko sinibuka niba byarambaye akubanza bitaramba urakundanye bigenda gute
ati habo twakundanye nyine y'ibintu bidashoboka nyine mu biganire wo mugatandukana nego ushobora ibenje ari oya nagari benje ozi ubitekereza aho iki kugira gute kuba exibe kuba exibe bare kwirega uhanganye nabo uyu munsi ara afite beshi afite beshi mwana uzibangaye nzibarindwe ego kumana nyagasa barindwe none se mu mwanya tumenyenye uzi ntereswe n'abantu barindwe bose turatandukana bose barindwe bonyine barindwe nibo nabashije kumenya ibaza bari kumbeshyera dose kugira abagisi ntago ari ibintu bibi abantu batureba bo ntibafite nk'ijana kandi bibirenze ariko njye barindwe ntawe mfite okay njye uzi wowe ni bangahe abagisi we afite umwe gusa Yani nakundanye rimwe gusa 2017 sibyo? Yani nka 15. Uyu mwaka nago tuvuga. Ako nge nakundanye rimwe. Abagutereta se bigenda gute basaba urukundo. Nta muntu duteretana nyuma wa Max. Ubwo banza baranyanze bose sinzi. Ubwo abasore ni kariwe rero baze ba. Oya. Ufite yere kwaza ritambutse bana. Hanyuma wowe? Yewe. Wowe ndi kuvuga. Kigali ko dusharinga nzihangana nako. Satoshi kigere turashiyare. Urabyemera we? Nge ntago mbyemera. Cyo gusangira. N'umwanda. Abantu benshi barasangira no kuba batabiza aho. Neza umwaderi nasangira nani? Aderi. Nta muntu musangira. Ntawe. Uhari nabivuga. Umume. Ntawe. Cyo uzirikira setse ari wo kibutsa. Uzi. Uzi rero agira akagiso ko kubeshya mu mwitende. Ntawe. Ndi kugisharinga. Njewe. Bivuge. Bivuge. Ni ukuri bivuge ngo ayi uburenganzira. Nasa no kuri Fanta mu. Wari ugiye kubeshya abantu badukurikiye. Cyari kuzanyica. Gwe gusa. Kandi wasaga muzi. Tugarukire mu kiganiro cyacu ozira. Ama movie ngenzi filime akinyemo zirenze imwe ariko muri iki gihe abantu bakureba cyane mu isi dutuye bakureba mu yitwa urugo rwanjye ndetse n'iyitwa ikizere series ya Adeline niyo muri kugaragara mu muri iki gihe uri umwe mu bantu bamaze igihe kinini muri sinema nyarwanda filime nyarwanda muri 2023 urayibona ku ruhe rwego ukurikije igihe umaze kuko waje mbere ya Adeline shaka biraho nta birenze bimeze nkuko byari bimeze 2016 oya uko imyaka igenda yicuma hari gihe bigenda biza hagari nka mbere harabura icyo ugeranyije nuko byari bimeze kiriya gihe sinema yacu rero igenda nk'uruzi gake nta gutwita dutumbagira ngo tumere nk'abandi cyase tumere nka zira filime zanze tujye tubona ino kubiraho ntacyo bitwaye nta n'ubusirimo cyane isoko nibura ni sawa isoko ni sawa ibyo mwarekaramaga hakibaho gucuruza amafilime hano mu mugi kwa mapendo biri byo mose ya piratage no uyu munsi ntago bikibaho aho hazi ya bintu bya YouTube cano buri muntu abafite agacune ka soroma y'ibiceri ah bari na Adeline babigomba kugenda fresh siko bimeze experience umaze kugera umaze gusohora episode 5 za filime yawe sinema uri kuyibona gute kuko nibwo gitangira filime yawe abarenga 3000 bamaze gukora subscribe n'umuntu ukureba iki kiganiro ashobora kugerayo agakora subscription filime nyarwanda uyu munsi ihari twebwe tubona wowe uyifiteho iyi feedback mu gihe umaze ngiye rero nkurikije uko nabibonaga mu myaka ishize ngereranyije no filime nyarwanda iri gutera imbere kandi abantu nabonye barabikangukiye cyane abantu bose sigaye bona ari gukina filime okay byiza ko babikunda ntabwo wajya gukina filime utabikunda ni impano bisaba kuba ubyiyumvamo ubikunze kandi bifite n'amafaranga ku muntu wabihaye umwanya akabikora rero harimo innovation iteye ubwoba kuko nkanjye uko natangiye wenda nk'abantu bareba episode ya mbere n'iya kabiri siko bazagenda basanga izindi zikurikiyeho nubwo bwa mbere nari mbikoze hari ubwo hazamo guhuzagurika ugakora nk'ibintu wenda uyu utaragira experience ihagije gukora ibintu wenda bimwe ntibigende neza ariko iyo ukoze ikosa mu ya mbere kabirura kosora gatatu gahita ubona icyo wishe ukavuga ati hano nawo ndakosora utwo tuntu rero ugenda wica mu bintu bya mbere ukadukosora mu episode zikurikiyeho biba bigaragaza nyine ko hari impinduka uri kugenda ugira kandi ari nako urushaho gusobanukirwa sinema higeze nkanjye mbona kuri ubigeze ku rwego ruri hejuru cyane kuko mbere wasangaga dufite nka filimi imwe tuzi dukurikirana
twese ugasanga nyine ni nka filime izwi imwe cyangwa ebyiri ariko umva hanze hari amafilime menshi hari n'izo tutazi bitewe n'uburyo nyine banyirazo batarazi tumenyesha ariko filime zirahari pe mu bihe byashize wasangaga umukobwa ukina amafilime ko guba muri showbiz muri rusange afatwa nk'ikirara mu buryo bw'imico n'ingeso kubera yuko imyidagaduro iragutse bame ibintu byose uyu munsi kurikije ko abantu bakwakira ibona umukobwa uri muri filime afashwe gute so ntekereza ko abantu ntago bagira imyumvire imwe sibyo nkanjye ni urugero njya kubitangira nabanje kwita ku nama za famiye yanjye uko byasa kose ntago ari ibintu natekereje none ngo mpite mbyirukankiramo nabiganirije umubyeyi wanjye abasista banjye bambwira ko nta kibazo rero ikintu cyose ukora kiguha amafaranga kigutunze mba numva nta ukwiye kuguseka cyangwa guca intege cyangwa kwita ikirara ibintu dukina nta hantu bihuriye n'ubuzima bw'umuntu sibyo none ashobora nko gukina wenda ndi indaya ndi umurozi se ndi umugome ariko mu buzima busanzwe ntabwo ariko mba meze biratandukanye hari ubuzima bwa filimi hakaba n'ubuzima bw'umuntu ku giti cye nta hantu rero filimi ihurira n'umuntu rwose ukunda gukina uturore twiza ariko cyane oya narore akenshi ukuntu bijyanye narore nabibonye nyine director w'ubwo arakureba akabona rero uzashobora n'uburyo yatinzemo iyo ari uburyo bwiza nyine abona ko bishoboye none niba ndi umwana mwiza se mbizerewoze ya nishobora ngewe rore nkina ubwo nuko ari zo nshoboye rero akenshi bajya baduha amanisi kaduteza abantu byadanje usanga ubona kwishyizemo muri ya karagita uri gukina mwana hora n'umuzira kenda ko kwiyongoza mana dukomeze ikiganiro cyacu rero mu mureze kenshi twagiye tubona abakobwa bakina amafilime abakobwa ba mu myidagaduro muri showbiz ibyo mukina mu mafilime bigereranywa n'ubuzima bwanyu busanzwe bigakunda kugaragara cyane cyane ku bakobwa baba fiemer muri sinema naka n'umu fiemer naka gutya n'undi gutya ntitumenye wenda n'uburyo baho ziri baba barabigenje kuko nabo baba bahari tuba dukwiriye guhuza imico y'umukinnyi w'amafilime cyane cyane umukobwa n'ubuzima bwe busanzwe oya rwose nta hantu biba bihoreye kubera ko filime nyine ukina ni mesaje uba uri gutanga ukina ibintu bibaho ni mesaje nta n'ibihuriye n'ubuzima bw'umuntu mbese ushobora gukina muri filime uri umurozi mu buzima busanzwe utazi n'uko baroga ushobora gukina uri umugizi wa nabi uri umwicanyi cyangwa se ugira ubugome ariko mu buzima busanzwe nta hantu bihuriye cyangwa se ukanakina uri umuntu mwiza muri filime kandi mu buzima busanzwe uri umuntu mubi rero filime mbifata nk'aho ni inyigisho tuba turi guhereza abantu abantu abafanani bakabihuza n'ubuzima bw'umuntu busanzwe kuko nta hantu babihuriye yego kubera iki badakwiye kubihuza n'ubuzima busanzwe kandi hari abo tuzi muri sinema usanga ibyo akina muri filime nyine no muri karitsiye ariko bimeze wenda ubwo hari igihe nanone umuntu akina uko ameze uko ateye akabyakitinga no mu buzima busanzwe ariko ntekereza ko twege nkange ibyo nkina nikomeze imyambarire umuntu yambara uko yumva bikunze bimushimishije imyambarire iyo umaze kubona ko ntabwo ari obligatoire ngo abantu twese twambare kimwe pe ushobora kuba nkunda kwambara ibi mugenzi wanjye atari ibyo akunda sibyo imyambarire y'umuntu nyine igendana n'uko abikunda sibyo yego ariko iyo bigeze ku mukobwa hari igihe imyambarire ye ifatwa nk'ubusa kurusha kuba yaba ari fashoni ye nyine babandi babifata nk'ubusa n'uko n'ubundi baba basanzwe bakomeza ibintu uzi urabivugaho iki wowe ku myambarire se ukuntu mu murezi yambara ubibona gute erega uyu ni umukobwa uri class kugira ngo yambare nka ba daforoza b'inyabikenke mwana ntabwo ubibona ugomba kwambara utuntu nyine akanabereka afite amaguru meza agomba kwiyerekana sibyo abakobwa mujye mwambara ikintu ufite icyiza kirate ntaribi oya nkanjye ngiye ku giti cyanjye nambara imyenda migufi kubera iki ndayikunda ariko bidakabije hari urugero ntajya ndenze kubera ko ufite amaguru meza nambara mini ariko hari ahantu ntajya ndenze sinjye ndenze hejuru y'amavi ho gato hejuru y'amavi ho gato uhagurutse
Ntabwo ni hibigera. Nyine nabo. Okay, nambara wa mwenda udatuma ndibuze kwijena. Aho ndi hose nyine numve ko ndimo kwijena. Nambara umwenda nyine nubwaba mugufa ariko nkumva ndi comfortable nkumva nta kibazo. Utaye telefone hasi ngo uyitore. Nayitore. Okay. Yego. Nta kibazo. Nyine yifata iyi ngiyi. Ifata. Reka twari ku busozo. Ozi. Inzozi ufite niziye muri sinema ni ibiki ufitiye abanyarwanda filimi uri gukinamo niziye tuzibwira abantu bajye kukureba sinema rero mfite inzozi nyinshi za danje ariko gakeye gakeye biracyagenda biza filimi rero ndi kugaragaramo si dutuye muzambana urugo rwanjye kisele series secret family ubu ngubu niyo iri kugahita ukuntu muzayirebe secret family ibyo ndi kukubengeramo nino minsi ni byinshi buretse abanza arangiza reka nzivuge nam following kuri Instagram nitwa Ricky Ozil ibindi byose muzajya mumbona mu mafilime ya buri munsi ndabakunda cyane njye nababwira ngo iyo mugomba kureba nitwa Icyizere ni nayo twapininze hasi muri comment section nimuhagira mukore subscribe kugira ngo iyi filime ikomeze yaguke n'abayikora bakomeze kugira imbaraga tugana ku musozo mu mporeze nicyo ufite ubwira abantu bagukunda abantu ariko kureba muri comments nabonye abantu bakuzi ngo bitwa Titi ntabyo narinze Titi bisobanura iki Titi nyine ni akazina karaho k'umuntu uraho nyine ushimishije bagapucurura ngo baramutitizaga k'igihundwe oya Titi ni ryo mwisi dutuye ni ryo muri filime hari abantu nabonye bavuga ko ngo bagukunda ngo witonda cyane ngo uzakomereza aho banongeramo bavuga bati uko bahavuye agufashije nawe ukagera muri filime uko wageze mu isi dutuye ukabona ko wakora izawe ari nakoza nawe uzafasha n'abandi reka twari ku musozo nwe butumwa ufitiye abantu bagukunda mushyireho kuri kamera wenyine agira ubutumwa yegenera abantu bamureba bamukunda ubutumwa rero mbafitiye abantu bankunda rwose nanjye ndabakunda kandi komantere zanyu ndazibona pe komantere zabona ziranshimisha zinantera imbaraga nyine zo gukomeza gukora nkumva ko nshoboye mukomeze mu nkunde mu nshyigikire nanasaba ngo ari ukuntu nyine murareba nkabona views ko mwarebye ariko nimukore subscribe mumbabarire pe mumfashe mukore subscribe dukomeze no kuryoherwa na filime yacu Icyizere kandi mbona abana benshi banyandikira bagenzi banjye wadufasha natwe tukajya muri filime urumva nanone filime ntago abantu bose bagusaba ntago wabona umwanya nyine bafite inga bose ngo bajyemo ariko bamwe na bamwe ngenda ngerageza nkabashyiramo kandi nzana bikomeza rwose yego reka dushimire abantu bakuri iki kiganiro Ozil yababwiye yuko murakomeza kumureba muri filime ye nikigera n'abafite iye azaza tumuganirize rwose agira icyo abwira abanyarwanda reka ngushimire wabanye natwe ngushimire yuko komeje gukurikira Chita Magic amakuru n'ibiganiro nakagaruka stay tuned muri comment section mugende mukande hasi murahasanga mu mporeze films ubundi bikomeze kugenda fresh naho butaha this is Chita Magic murakoze cyane Chita Magic.